ukuri n'ubugingo. Faith is now. Yesu nashimwe cyane Imana ngo umugisha wafunguye iyi audio. Uyu munsi tugiye gusoza inyigisho yacu tumaze igihe kirekire ivuga kuki dusenga. Uyu munsi turavuga ngo kuki dusenga twiyiriza cyangwa se kwiyiriza ukima ibiryo ikindi cyangwa se ugasiba. Ibyo ngiyo tugiye gusubiza muri ino nyigisho yacu dusoza. Imana ngo umugisha mwinshi utagabanyije n'imbarabanye natwe. Iyi nyigisho iramutse kunyuze ukora subscribe ku YouTube channel yacu, ugakora follow cyangwa like kuri Facebook page yacu kugira ngo tujye tubana hose Imana igakomeza kudushoboza kugira ngo tuzagire aho tugera. Uyu munsi turavuga ku kintu cyo kwiriza. Kwiriza ni iki? Kwiriza ikorwa bite? Ese undi Imana yumva umuntu kuko atariye? Iki ni cyo kintu ushaka kugira ngo ntindeho Imana igufashe nanye mfashe kugira ngo tubashe gusobanukirwa. Mu magambo make, isezerano rishya n'isezerano rya kera hagaragaramo kwiriza. Gusa isezerano rya kera rigaragaza kwiriza cyane kuruta isezerano rishya. Kuko isezerano rya kera muri rusange ribwiriza ndetse ritegeka abantu kwiriza. Ariko isezerano rishya ntabwo ritegeka abantu kwiriza. Nusoma inzandiko Paulo yanditse mu byahishuwe n'izindi nzandiko zanditswe n'abakozi batandukanye b'Imana, uzabona ko badategeka batanabwiriza abantu kwiriza nk'isezerano rya kera. Ibyo byose turaza kubishyiramo tubifatanye kugira ngo ubashe kugira ikintu usobanukirwa. Ikintu cyamasha kugira ku ibanga ry'isengesho, banza umenye ko gusenga bigombera atmosphere cyangwa se spiritual positioning. Bigombera kuba ufite ukuntu uhagaze kugira ngo ikintu kive mu ijuru kigusange. Gusenga wohereza gususaba Imana ikintu ni byiza, ariko kugira ngo kizaze kigusange mu mwanya ukwiye nabyo ni ingenzi. Kuko hari amasengesho menshi adasubizwa atari uko yasenzwe ari hanze y'ubushake bw'Imana, atari uko yasenzwe nabi, ahubwo kuko umuntu ibisubizo byagenewe byamusanze umwanya atari. Niyo mpamvu Yesu yigisha abigishwa be gusenga muri Mateyo 6:6 arabwira ngo nimusenga munyevuga ngo Data twese mu ijuru ubwami bwawe buze, dushaka ibe mu isi nk'uko biba mu ijuru. Ni ukumanura kondisiyo z'ijuru zikaza hano mu isi. Ikintu rero iyo kiri mu ijuru cya kiri muri kondisiyo gikwiriye kubamo. Iyo kije hano ku isi kikagusanga muri kondisiyo bidakwiranye ntabwo gikora. Abiga biology cyangwa se geography bazi neza ko hari igihingwa gishobora kumera ahantu runaka mu kandi gace n'icyamere, kuko mu gace kimeramo hujuje ibisabwa kugira ngo kimere, mu kandi gace ugasanga ibyo bisabwa ntabwo bihuzuye ntikibashe kwera. Bivuze ngo nawe mu ijuru ari kondisiyo ituma habaye ubutunzi, ari kondisiyo ituma ineza y'Imana iba, hari kondisiyo ituma ubwiza bw'Imana buhahora. Nimba ubishaka mu buzima bwawe birasaba ko nawe urema ikirere cyuzuye ibyo bintu kugira ngo bijye biza byisanga, niko nabyita. Rero mu magambo makeya, isezerano rya kera rigaragaza abakozi Imana bigirije bakabona ibitangaza, yaba ari Eliya, ba Mose n'abandi bantu benshi mu gihe cy'Estera, abayuda be baciriwe iteka bari bwicwe, bakora amasengesho yo kwiriza urupfu rukurwaho. Mu gihe cya Yona i Nineve be barakoze ibyaha, Imana igambira kubahana, Yona bibahanuriye barihana bariyiriza, Imana ivana icyo kintu cyari kibaruho cy'uko bari bupfa. Hari ibintu byinshi na ba Dawidi na ba Salomo bagiye biriza mu gihe gitandukanye ndetse bagiye babona imbaraga z'Imana. Ariko iyo dusomye mu isezerano rishya, nta tegeko rihari ryo kwiriza keretse umunsi umwe Yesu yavuze ibi bikurikira. Iyo dusomye muri Mariko 9:28 kugeza ku 29, haravuga ngo yinjira mu nzu, abigishwa be babonye ko biherereye baramubaza bati ni iki gitumye twebwe tutashoboye kumwirukana. Uwo yari demoni bari kuvuga. Arabasubiza ati bene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiriza ubusa. Yesu avuga yuko dayimoni ishobora gukurwamo no gusenga ndetse no kwiriza ubusa. Iyo dusinye muri Matayo 6:5-6, Yesu yavuze ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya, bivuze ngo mu gusenga kwawe ntukishushanye, ntukiyorobeke, ujye ujya imbere y'Imana ukuntu uri. Ibyaha ufite, ibyo wavuze, ibyo wakoze, uko uri, genda imbere y'Imana. Abantu benshi bigakamo ngo isengesho ry'umunyabyaha kizira kuwiteka, bigatuma bamwe bavuga ngo ibyaha nakoze ntibyatuma Imana yumva isengesho ryanjye. Ariko ndagutangariza yuko nimba Imana ibasha kumva umuntu watukanye, ni gute itakumva isengesho rivuga ngo Mana mbabarira? Ahubwo amasengesho y'ikizira ni ukuvuga ngo hari amasengesho Imana idasubiza, kuko agiye gusubizwa abanyabyaha. Rero birasaba ko isengesho ryo kwihana Imana iraryakira kandi ikarisubiza. Ikibazo si isengesho Imana yumva, kuko amagambo ibivugirwa hano ku isi yose Imana ibi
ubyumva kandi bibizi rero bigombera ko wowe ahubwo uburyo ugiye imbere y'Imana umeze nicyo kigira umumaro kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe ndabwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingorano zabo umuntu usenga kugira ngo namurebe ingorano ze zibarizo cyangwa se igihembo cy'amasengesho cye ubwo nicyo ngicyo ni ukugira ngo abantu bamubonye weho nusenga ujye winjira mu nzu ubanze ukinga urugi uhere ko usenge so mwihereranye nuko so urebe ibyiherereye azagogorora bivuze ngo isengesho byakwiye kuba ari ibanga ry'umutima wawe cyangwa se byakuba ari ibintu wowe ubanza gukoreramo indani kuruta uko ukubikorera inyuma rero ni gusenga ni ibanga ry'ubuzima bwawe gusenga ni ibanga ryo kugororerwa kwa reka dusubire muri Mariko rero 9 aho Yesu yavuze ngo umudemoni ntakurwamo n'ikintu cyose gusenga cyane kwiriza ubusa abantu benshi bahera ngo akavuga ngo demoni ryose umunsi niyirije umunsi nasenze demoni ndayirukana igende najya nkubwire ngo kwiriza ntago byirukana demoni ujye umenya ko hari ibintu Kristo yavuze mbere yuko atsinda Satani mbere yuko abambwa agapfa akazuka hari nibyabaye nyuma Yesu yaramaze gutanga umwuka rero ubundi nyirizi nisezerano cyo twavuga ko ritangira mu byakozwe n'intumwa abigishwa amaze kwakira umwuka wera rero ntago yaravuze ngo iteka ryose mujye mwiyiriza kugira ngo demoni igende ahubwo yaravuze ngo gusenga umuntu yiyiriza byari biri gukora mu gihe cye kuko ntabwo yari agatsinda abadayimoni bose ngo yake Satani imfunguzo rero icyo gihe byarakoraga ariko uyu munsi abari muri Kristo Yesu n'abatsinze bafite ubutsinzi nk'ubwiwe ntabwo ukeneye kwiyiriza kugira ngo uhindure ubuzima bwawe ntabwo ukeneye kwiyiriza kugira ngo uhindure situasiyo z'amademoni wibonamo cyangwa wibonaho cyangwa usubona mu bigukikije byose hoya nagukwiriza arwo rufunguzo rwo kwirukana demoni mu bantu rero simfobeje iri jambo Kristo yavuze kuko iri jambo ni ijambo ry'umwihariko ry'uko mbere yuko adutambya cya gitamo mbere yuko atsinda imbaraga zose byagombereka kwiriza cyane no gusenga cyane kugira ngo ubashe kugira resistance cyangwa se resistance ku mbaraga z'imyuka yariyo yose iyo dusomye mu Efeso 1:3 bavuga ko twahawe imigisha yo mu buryo bw'umwuka yose rero ku kintu kijyanye no kwiriza nshuti y'Imana abantu benshi bibwira ko kwiriza ari ikintu umuntu akora akiyima ibiryo ariko si uko Bibiliya ibivuga iyo dusomye muri Daniyeli icyo cyaho cya 10 umurongo wa 3 hagaragaza yuko ngo Daniyeli we yiyimye ngo ibyari byiza ngo sinigeze ndya ibiryo ngo nubwo byari byiza yaba vino ndetse n'inyama ngo ntabwo abire ko byari byiza bivuze ngo Daniyeli masengesho y'iminsi 21 yamaze asenga hari ibyo yariye gusa yiyimye ibyiza kuriwe bivuze ngo isengesho ryo kwiyiriza rirenze kuba wanze ibiryo ahubwo rikajya mu cyiciro cyo kwitandukanya n'ibigushimisha kugira ngo uhereze umwanya Imana ushobora kwiyiriza filimu ushobora kwiyiriza amagambo uvuga mu gihe wafashe igihe wavugaga amagambo y'amahomvu igihe wafashe igihe warebaga filime ukaba ngo kino ngiye kugiharira Imana ibyo bintu bijya mu cyiciro cyo kwiyiriza kuko kwiyiriza cyangwa se fasting ni ijambo risobanura abstinence cyangwa se kwiyima cyangwa se kwifata ku kintu runaka ukifata kureba filime kugira ngo usenge Imana ukifata ku bintu byakunezezaga kugira ngo ubone umwanya wo gusenga iyo ni forme yo kwiyiriza rero kwiyiriza bimaze iki kwiyiriza bituma wongera your spiritual sensibilities byongera ububasha bw'umwuka wawe mu kumva isi y'umwuka niko nabyita ubwo ushobora kumva icyongereza ni spiritual sensibilities fasting increases your spiritual sensibility yo wiyiriza uburi murashyira umwuka wawe hejuru y'umubiri wawe ibyo ngibyo bituma utangira kuva mu cyiciro cyo kuyoborwa na kamere y'umubiri ukajya mu cyiciro cyo kuyoborwa n'umwuka niyo mpamvu ibanga rikomeye ryo kwiyiriza si ukureka ibiryo byonyine ahubwo kwiyiriza ni igihe wowe waretse ibiryo warangiza ukagaburira umwuka wawe umutima wawe ukabuzamo ijambo ry'Imana igihe wiyirije uri gusenga uri gusoma ijambo ry'Imana uri kuririmba indirimbo z'Imana uri kuzumva urukurikirana inyigisho z'abakozi b'Imana uri gusoma ibitabo byagufasha kwizera iyo utabigenje gutyo ubuhwanye n'umuntu wahuze ibyo kurya cyangwa se ubuhwanye na wa muntu nanone wavuze ngo uyu munsi sindi burye kuko yumva ko amaze iminsi ahaze n'urugero rero ikindi gusenga birenze kuvuga amagambo birenze gupfukama birenze kwiriza wima ibiryo cyangwa se ibindi byose byiza kugira ngo uhe Imana umwanya bikajya mu cyiciro cyo gukora ibikorwa bihwanye n'isengesho abantu benshi ntabwo babizi ariko hari ibikorwa wokora bikakuzanira ibisubizo bihwanye n'uko ariko wasenze iyo umuntu agira umutima wo gufasha iyo umuntu agira umutima wo kugira abantu neza iyo ushyigikira umurimo w'Imana
unusoma bibiliya uzabona abantu bajye bashyigikira ko z'Imana mukora umurimo ba Paulo hari ababashyigikiye ba Elisa na ba Eliya hari ababashyigikiraga ibyo byose byabagaruraga imigisha nkaho basenze rero gusenga birengeje ibyo twasobanuye ubushize bikajya ahubwo mu mikorere y'ubuzima bwa ibyo urimo urakora bishobora kuzana ibisubizo by'isengesho kuruta ibyo upfukama usenga ubwira Imana rero gusenga ibanga ryo gusenga wirije ni iryo ngiryo rero ikindi kintu cy'umwihariko umunsi wiyirije icyaha nibwo kwiyiriza kwa mbere abstain cyangwa se kwifata ku cyaha uzaba wirije nuno bikomeye cyane kubera iki umubiri wa buriya ugaburirwa n'ibyaha ibyaha ukora bishimisha umubiri cyane umunsi wavuze ngo njyewe ngiye kwiriza ndeke kurakara hari umuntu kureka kurakara bigora kuruta uko yareka ibiryo hari umuntu kureka kuvuga amagambo mabi bigora kuruta uko yareka kurya rero kwiriza nyakuri ni kwitandukanya na cya kintu ubona gikomeye kandi umubiri utangiye kwima ibyaha umubiri urababara ugira ikibazo kuko umubiri wisanzura iyo uri mu gihe cy'ibyaha rero bivuze ngo rero kwiriza nyakuri harimo igice cyo kureka ibyo kurya harimo igice cyo kureka ibigushimisha icyo ari cyo cyose ugafata umwanya giharira ukawuharira Imana uko niko kwiriza k'umwihariko ikindi nimba wirije urimo uragaburira iki ubwenge bwa mugihe wirije bugaburira ibintu bizima bugaburira ibitekerezo byiza bugaburira ibintu bizima isenga umva ijambo egera abantu mugani ibintu bizima byo mfata umwanya wo kuramya no guhimbaza ibyo byose bizatuma ujya mu gihe cyiza cyo kwiriza kuzuye ni nako ba Paulo bari bameze nusoma igitabo kijya kuzuye n'umwe gukomeza bagiye basenga birije atari uko bagiye gusenga ngo demoni igende ahubwo bagiye basenga kugira ngo buzure umwuka w'Imana buzure imbaraga z'umwuka basabane n'Imana ibyo byari bihagije ku buryo hose bageraga bagasanga situation idakwiri barategekaga ikintu kigahinduka kuko kwiyiriza kwabo ntabwo ari byo bibatera kwirukana demoni ahubwo kwiyiriza kwabo bituma begerana n'Imana uko kwigirana n'Imana rero bituma ugenda winjira mu butsinzi bwe bwuzuye muri Kristo rero abantu benshi ikintu kibabaje nuko bakora ibintu bafokasinze kuri intensity cyangwa se ku mbaraga za Satani. Satani azanye iki nangiye gukora iki? Niyo mpamvu ibiri ivuga ngo ntabwo turwana n'abambaye umubiri n'amaraso ahubwo turwana n'imyuka no mu kirere. Rero kugira ngo ubashe kugira ku kigero cyo guhangana no kwambara intwaro z'Imana z'umwuka zose ubashe kurwana mu buryo bw'umwuka bigombera kwiyiriza no kwitandukanya n'ibindi byose. Ibyo ni byo banga rero ryo kwiyiriza ubimenye. Nimba ugiye gusenga menya ngo ndasenga gutya. Muri Mateo 6 ho Yesu yabwira abigishwa be isengesho rya Dawidi mu ijuru cyangwa se data twese uri mu ijuru. Iryo sengesho naryitaro umudu w'amasengesho yose abaho. Iryo sengesho nawe warisenga si bibisi cyaha ni byiza kandi ni bizima. Gusa riya sengesho ni sengesho rya rurumodo ni sengesho ry'ikitegezo ku masengesho yose dusenga. Iryo sengesho tangira rigaragaza ko twakwiye guhamagara Imana. Twakwiye kuyegera nk'umubyeyi ikindi rikagaragaza yuko twakwiye kuyisaba imbaraga ndetse kagaragaza yuko twakwiye guhindura imitima yacu kugira ngo ibashe kugira abandi neza ngo tubabare nk'uko natwe tubabare abandi kandi iryo sengesho rikagaragaza yuko ngo ububasha bw'Imana cyangwa ubushake bw'Imana bugomba kuza bukuzurira hano mu isi rero iryo sengesho ni uru rumodo n'uzayisengesho ujye ubanza urebe ese ryujuje ibisabwa ufata isengesho ugiye gusenga urisuzumishe iryo sengesho rya Dawidi mu ijuru urebe iryo sengesho riratuma ubwiza bw'Imana n'ushake bw'Imana bukurikizwa hano ku isi iryo sengesho riratuma kuko rije rihwanye n'imikorere yawe urabona wagirirwa neza ese iri sengesho rirwamagara data iyo risoza rivuga ngo kuko ubwami n'ububasha n'icyubahiro ari ibya ese ibisubizo by'iryo sengesho bizahamya ko ari Imana igira neza amasengesho nk'ayo atandukanye n'ibyo abari hanze y'ubushake bw'Imana niyo mpamvu mu izina rya Yesu si izina gusobatura ni izina ubamo iryo zina ryuzuyemo ubushake bw'Imana nimba rero uri umuntu ushaka gusenga amasengesho afatika maze mu buryo bw'umwuka banza ubwo ijambo ry'Imana rwishurire ubushake bw'Imana ku kintu ugiye gusengera ikindi kintu
kwiyiriza ushobora kuzabibwirwa n'Imana cyangwa se ukabishyira ku mutima ukumva umutima urashaka kwiyiriza ushobora kuzumva ibibazo uburyo bikomeye nawe ukumva wakwiyiriza ngo uzamenye ko kwiyiriza biterukana daimoni kwiyiriza ntabwo bihindura Imana ntabwo bihindura ibitekerezo by'Imana kwiyiriza bihindura wowe nyagusenga mbega kwiyiriza bikuvana mu mugambi mubi bikagushyira mu mugambi mwiza ariko w'Imana niyo mpamvu mu Yeremiya 29 havuga yuko ngo ibyo Imana yibwira kutugirira irabizi kandi ni byiza rero wowe icyo ukora ni ukwivana mu mugambi bikwihuza n'umugambi mwiza umugambi mwiza w'Imana urahari ubutunzi ushaka amashuri ushaka kwiga inzu ushaka akazi imibereho byose umugambi w'Imana mwiza urahari kwiyiriza rero ntabwo bihindura Imana ngo gutekereza ukuri kwiyiriza rero biraguterura bikakwegereza umugambi w'Imana muzima rero bihita bikosora ibibazo byose bafite ku isezerano rya kera ngo wiyirize kugira ngo ikintu gikurweho hoya baririzaga nimba urupfu rugiye kuza baririzaga bakava muri ya kondisiyo mbi y'ingaruka z'ibyaha bagahita bihuza n'umugambi mwiza w'Imana wo kubaho bishimye dufite igitutsi cy'itorero ry'Imana muri iyi minsi yuko abantu bamwe biyiriza kugeza bapfuye abantu bimwe barakora ibintu bitewe no kujijwa ikindi batazi uburyo ibintu bikorwa kora amasengesho ushoboye gukora wikwiyahura gusenga ntagaru kwikebagura nk'abantu ziba bayari dusenga Imana yumva rero kwiyiriza ntabwo bihindura Imana ahubwo bihindura nyagusenga nimba ukeneye guhinduka nimba ukeneye kwegera Imana nimba ukeneye urundi rugero rw'umwuka menya ko kwiyiriza byakubera urufunguzo rwiza iyi nuko n'ubugingo dukurikirana kuri YouTube channel yacu ukuri n'ubugingo Facebook page yacu ukuri n'ubugingo twandike kuri WhatsApp Shalom Imana igumugisha.